Yes, ikaze mu kiganiro kuri Daily Entertainment 250. Uyu munsi tugiye kureba ku ndwara ya kanseri. Kanseri ishobora gufata uruhu, igafata mu muhogo, igafata mu nda, ku bantu bose muri rusange. Yes, tugiye kureba hano ibimenyetso bigera mu icumi bizakwereka ko ufite amahirwe make yo kwandura kanseri. Dukomeza ikiganiro cyacu. Kanseri ni indwara isaba kuvurwa hakiri kare igakira, kuko iyo utinze iyi ndwara yica. Kugeza kuri iyi saha no kuri uyu munota, iyi ndwara nta rukingo na rumwe iragira. Tugiye kureba bimwe mu bimenyetso bizakwereka ko ufite amahirwe make yo kurwara kanseri, bityo ukajya kwihutira kwa muganga mu buryo budatinze, kugira ngo ureke kuba iyo ndwara ihitana ikiri mbisi cyangwa se ikiri nshyashya. Yes, ikimenyetso cya mbere tugiye kureba ahangaha ni inkorora idakira. Yes, hari abantu benshi ku isi barwara inkorora idakira, bakayishakira impamvu zitari zo, nko kuvuga ko ari imihindagurikire y'ikirere. Nyamara ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo gikomeye gishinzwe ibya kanseri cyo mu Bwongereza cyavuze ko kimwe cya kabiri cy'abantu bakuru bakunze basanzwemo kanseri, kandi by'umwihariko mu gihe bari gukurura bavana amaraso. Yes, mu gihe ubonye iki kimenyetso, yamure kujya kwihutira kwa muganga hakiri kare. Yes, tujye kureba ikindi kimenyetso cya kabiri kizakwereka ko ufite amahirwe make yo kurwara kanseri. Ikimenyetso cya kabiri kizakwereka ko ushobora kuba wanduye kanseri: kwituma bidasanzwe. Yes, kujya mu musarane ni bya hato na hato. Turebe impuguke mu buvuzi bwa kanseri Bateremi avuga ko ihinduka cyane bitari bisanzwe, cyangwa se kugira umusarane wahindutse bishobora kuba ikimenyetso cya kanseri y'urura runini. Yes, iyo umusarane wawe yabaye mwinshi bidasanzwe, hakaba hari ikibazo mu mara, ni ngombwa kwihutira kujya kwa muganga kugira ngo barebe ikibazo waba ufite. Yes, tugiye kureba ikindi kimenyetso cya gatatu kizakwereka ko ufite amahirwe make yo kwandura kanseri: ububabare bwa hato na hato kandi budafite inkomoko. Kubabara mu kizinda ku bagore bishobora kuba ikimenyetso cya mbere gikomeye cy'uko ushobora kuba ugiye kurwara kanseri y'inkondo y'umura. Kugira ububabare kenshi si ikimenyetso cya kanseri, ariko iyo ugira ububabare udakira, kuribwa umutwe, kubabara mu gatuza bishobora kuba ikimenyetso cya kanseri y'ibihaha. Kimwe n'uko kubabara mu nda bishobora kuba ikimenyetso cya kanseri y'umura ku bagore. Yes. Tugiye kureba ikimenyetso cya kane kizakwereka ko ushobora kuba ufite amahirwe make yo kurwara kanseri. Yes, ikindi kimenyetso cya kane ni uhinduka k'uruhu. Mu gihe umuntu abona uruhu rwe rugenda ruhinduka, ni byiza ku muganga w'uruhu, kuko bishobora kuba ikimenyetso cya kanseri y'uruhu. Tugiye kureba ikimenyetso kindi cya gatanu: igisebe kidakira. Niba ufite igisebe kidakira cyangwa se gikira kikagaruka, ihutire kujya kwa muganga gukurikiranwaho bidasanzwe. Tugiye kureba ikimenyetso cya gatandatu: kuva amaraso mu gitsina bitunguranye. Kuva amaraso bitari kujya mu mihango bya buri kwezi ku bagore ni ikintu cyo kwitondera, kuko bishobora kuba kanseri y'inkondo y'umura. Mu gihe ku bagabo bishobora kuba ikimenyetso cya kanseri ya prostate. Yes, tugiye kureba ikimenyetso cya karindwi: kunanuka mu buryo budasanzwe. Yes, kunanuka byizanye nta ruhare na ruto bifitemo, bishobora kuba ikimenyetso cy'uburwayi bukomeye bw'ikibyimba cyo mu bwonko. Ni byiza kwihutira kujya kwa muganga mu gihe uri guta ibiro, mu gihe utateganyije cyangwa se mu gihe bitunguranye. Ikimenyetso kindi cya munani: kutabasha kumera mu gihe uri kurya. Abashakashatsi bavuga ko kutabasha kumera ibiribwa runaka bikwiye kwitonderwa, kuko ari kimwe mu bimenyetso bya kanseri yo mu ijosi. Tugiye kureba ikimenyetso cya cyenda: igishuti cyo kubyimba bidasanzwe. Igihe cyose umuntu agize igishuti, ni byiza kwihutira kujya kwa muganga, kuko bishoboka ko cyaba ari ikimenyetso cya kanseri yibasira uruhu. Urugero: kubyimba mu gatuza gishobora kuba ikimenyetso cya kanseri. Wibuke gukora subscribe kuri channel yacu. Bitwarebaga n'ibimenyetso bizakwereka ko ushobora kuba ufite amahirwe make yo kurwara kanseri. Dufite part 2 izakurikira iyi ngiyi, y'uko ushobora kwirinda kurwara kanseri.